uyu mwaka twatangiye 2022 n'umwaka wo kwihambira ku bagabo n'umwaka wo kubihambiraho nawe mukobwa umusora gutereta akagusaba kujya kumusura genda ni varisi n'ibintu byawe byose wabitwaye nuveyo wihambireyo ikindi cyakabiri kubagore rwose ku badamu muraho ibintu byo kwahukana nago bigezweho mu birekere ba mama banyu nibo bahukanaga ariko uyu mwaka naga n'umwaka wo kwahukana n'umwaka wo kwihambira tukabihambiraho tukihambira kubago tukabizirikaho tukizirika tukabihambiraho na gahunda yo kwahukana ihari ntihazagira unenguha kandi yuri umukobwa ukagenda ugahiga ukishakira gahigo kawe ugatigiteje ukaza ukagura inzu ukagura imodoka bakwitiki bavuga ko cyaguhiriye ngo iyi cyaraguhiriye uri marié uri umukobwa uri bimeze bite narihambiriye amahoro y'Imana mwibwe mwese mwese mu kukira Peter TV by'umweriko mwibwe mwamaze gukanda subscribe muraba gaciro gakomeye cyane turabakunda kandi tuhoza ku mutima nkuko bisanzwe none niteka ryose ndi Ndahiro Valence Papi hari aka video kabanjije aka iki kiganiro nicyo cyatumye dutera intambwe kugira ngo tube twashaka uwakoze iyi video byaravuzwe mu bitangazamakuru bati uyu muntu kagumuye abari n'abategarugori yagumuye abagore bimeze bite ntago byafashwe kimwe bamwe bati uyu muntu aradukoreye ni video yatrendinze cyane kuri TikTok bamwita mbona bihita 250 ndetse Shakila 066 yeah arazikubamba kubibwira nyirizina mu buryo burambuye munyemerere mwakire kuri kamera za BTM TV nabikubwiye ngewe ndi Ndahiro Valence Papi tugiye kujya tubana neza muri izi exclusive cyangwa se mu ma interview nkaya birenze no kuri za nkuru mudasanzwe tubakorera zicukumbuye kandi zihariye kuri kamera hari umuhungu wanjye Jean Paul dushime ati mu bicu cyakira turakwakiriye anga turi ikaze urakoze cyane ndagira ngo utangire wibwira abadukurikiye nyirizina basobanukirwa turi kumwe abantu badukurikiye njye banyita Shakila mbona bihita mbarubukeye no stress ngongo iki banyita Shakila mbona bihita mbarubukeye no stress no stress yego siko bikaze uri marié uri umukobwa uri bimeze bite narihambiriye ngo narihambiriye wari narihambiriye ushatse kuvuga iki gahunda ni yayi ndi nakudohoza so Shakira cyangwa se mbona bihita cyangwa se no stress ni muntu ki Shakira ndi umuntu ukunze gukoresha urubuga rwa TikTok cyane abanzi baranzi Shakira ni umunyarwanda kazi utuye mu karere k'Amajyepfo ndavuga Muhanga aho ni muntu ni mu ntara y'Amajyepfo mu karere k'Amajyepfo yego akaba ari umuntu w'umunyarwenya iyo nsetse n'abandi bose baraseka yego mu busanzwe ukora ibijyanye n'iki ntabwo ndi kubaze ngo wize amashuri angahe ngo ufite abana bangahe oya buri hari ibintu usanga hanini ari VIP privé y'umuntu ariko se Shakira ni muntu cyakora iki mu buzima busanzwe ndi umuntu wikorera nikorera amatafari n'umucanga na sima umukarani ntabwo cyumvise se musubira urikorera ndikorera Ariya kuri TikTok ninde ngo ni Shakila 0266 yego ukaba urikorera ndikorera yego so igitumye twateye intambwe ngo tuze kukureba Shakira ni umumama w'umwana umwe hari n'igikorwa yakoze mu kwizihiza bonani na Noheli nabwo amashuri wera cicikanye byo kugaburira abana bo ku muhanda ibi byo byaje bite kugira ngo tuze kugera kuri ya video nyirizina niyo yafunitse bonane yawe yego nyuma yo kwakira abana uratubwira ukuntu iki gitekerezo cyaje bari abana babarirwa nko muri 40 urabakira ariko noneho mugujya gusoza umunsi wawe utanga ubutumwa budasanzwe reka noneho mbanze ngo harire mikoro kugira ngo abadukurikiye mbona bihita reka tukwakire mbona bihita urakoze cyane papi igikorwa cyo kugaburira abana ku muhanda
ni ibintu byiza nanashishikariza abantu kubikora kuko ni byiza bitabiha uwabikoze wese abafite umutima wa kimuntu so ni ibintu nsanzwe nkora nagari rimwe bikora cyane iyo noheri cyangwa subunani nge nsangira na bari abana iyo bitabaye ngombwa ngafata umwanya nkajya kwa muganga ni ibintu nkunda ni ibintu bindimo ni ibintu kwifatanya n'abarwayi hari abantu baba bari kwa muganga barembye badafite ababitaho so mba numva kuri njye nta kintu bintwaye kuba nasangira na bari abana kuko bari abana ni abacu nabo barabyawe bafite ababyaye kuba nifatanya nabo rero mba numva ari ibintu by'agaciro cyane ubikoze ubushobozi bukura he ubushobozi erega ibyo hari iwawe n'ahandi n'abandi bana wasangira nabo ntabwo bisaba ibintu byatanje kuba wasangira na bari abana cyangwa se wafasha ntabwo gufasha bisaba kuba ufite byinshi kuko hari n'abafite byinshi badafite uwo mutima gufasha bisaba kuba ufite umutima wa kimuntu ari ibintu ukunda ibyo nateka iwanjye nkabirya nkabisangira n'umuryango wanjye nabiteka nkabisangira n'abandi nta kintu biba bikora ubushobozi nyine bwo kwakira bari abana 40 birenze wowe ubwawe nka Shakira uvuga ati njye ndikorera hari undi muntu ukuntu nagiramo akantu hoya nawe nawe ni njyewe ku giti cyanjye uvuga ati uno munsi ngafata umwanya nkajya mu isoko nkahaha nkategura nkavuga ni bari abana nkajya no kubashaka yewe kuko urabizi kubabona nago biba byoroshye nkanabashaka nkabaganiriza ubundi tugasangira tukishima tukanezerwa igitekerezo cyo kumva ko uzajya usoza iminsi mikuru usoza umwaka usangira n'abantu bo ku muhanda cyangwa se n'abo kwa muganga byaje bite wabaraciye muri ubwo buzima bwo kubaho wenda udafite icyo urya cyangwa se ukabaho nabi ku buryo byagusigira isomo inzara iraryana icyo ni cyo cya mbere umuntu wese nkunda muri ino si ntabwo namwifuriza kugira inzara inzara iraryana ariko ntabwo ubuzima bwo kuba ku muhanda njye nabuciyemo ntabwo nabuciyemo ariko nigeze kubaho mfite inzara naciye mu buzima bw'inzara ariko butari ubwo ku muhanda so kuba nasangira nabo rero mba numva ari ibintu by'agaciro kuko ndabizi inzara iraryana n'undi wese ufite uwo mutima ajya areba bari abana bagaburira ni ukuri nk'inzara yakwishe byagenze bite umva wana dusangize kuri uwo mana inzara iraryana inzara iraryana inzara yanyishe byagenze gute imiteko yabuze nayihari reka ngira akantu mvuga urebye iyo ugiye kuganira na bariya bantu ku muhanda usanga benshi ari abavuye mu miryango ifite amakimbirane ari abamwe babuze ababyeyi umwaka ashaka umugabo umudamu agapfa umugabo agashaka undi mugore umugore akaza akitwara nabi mu rugo ugasanga abana bagize icyo kibazo aho ngaho rero ubwo buzima nshobora kuba mfiteho 20-20 nzabigaruka gutaha waba uciyemo cyane rwose ndetse nkubeke so ngaye nguko rero urumva ko buriya umugani w'ikinyarwanda ngo ntakabura imvano tugize utya rero mu kanya watubwiye uti narihambiriye kwihambira no gushyingirwa no gukora ubukwe bitandukanira gukora ubukwe buriya hari nabo nsigaye numva babyita aniverisere ngo gukora ubukwe ni umuhango gukora ubukwe ni umuhango reka nanabivuge babyumva n'abakobwa bagiye gushaka kubaka urugo no gukora ubukwe ni ibintu bibiri bitandukanye kuko hari abakora ubukwe mu gitondo ukajya kubona ukabona bavuyeyo n'amavarisi yabo si byo ariko kubaka urugo ni ukwihambira urihambira kuko uba ugiye guhura na byinshi uba ugiye guhura n'ibigeragezo byinshi uba ugiye kubana n'umuntu mudahuje imyumvire mudahuje imyifatire ibyo byose rero kugira ngo utsinde ugere kure ni ukwihambira buriya ntabwo nariziritse ubu ndahambiye papi nzanizirika paka nzanizirika nongere na nihambire noneho nshyireho n'umugozi w'ibigwegwe oya gahunda yo kwahukana bayireke nyamuneka mwa babyeyi mwe munande bamunankurikiye gahunda yo kuzinga ukagenda sha reka nkubwire ubundi se ko ni nyagasambu naho ritarema wowe nguwo uri kuzingiraho uta mu rugo wagize ngo nabamutegereje bamureba barahari cyane banamwifuza ikiza rero ni ukwizirika
ukizirika ukihambira ukamenya urugo rwawe ukamenya abana bawe naho ibyo kuvuga ngo urakora ubukwe ukora ubukwe n'umuhango wo gushimisha abantu n'abakure babonye ne ko wagiye ariko gukora ubukwe n'ahantu uhurira n'ukuvuga uramutse uvuga sanga umugabo wabaryamanye n'undi mugore ku buriri mwa musanzwe muryamana wakwihambira cyangwa wakwigenda nakwihambira nabanjya he abatabikora nibande abatabikora nibande barabikora abagabo bose barabikora ahubwo abagabo bose nago nza kuvuga ngo mbacira iteka barabikora ariko uwabona gahunda yayikora babikora sibyo abenshi 99 barabikora sibyo ariko umugabo gusambana ngo musanze ngaryamanye n'undi nge yangaburiye nta kibazo buri ikiryana ni inzara ubwo rero yangaburiye rwose pe ni nyagasamburira rema birirwa babikora hirya no hino ubundi se abikoze babimenye uretse kuba wamufata ariko ashobora kugenda akabikora agataha mu rugo nta kibazo kandi se nta bagore baca inyuma abagabo babo barahari benshi cyane ndetse ntibirirwa babona sahubwo oya nubiriza kuri mikoro ehe baraza bari ibiki bari abagore gihe ubona impamvu umugore ashobora guca umugabo inyuma cyangwa umugabo agaca inyuma umugore we ahari nibiterwa n'iki sinzi nimba nabyita kutanyurwa nabye mbyita kutanyurwa cyangwa se akenshi bikazamo n'umurengwe iyo umuntu atanyuzwe nyine akora ibyo ashaka akora ibyo ashaka ariko buriya wanyuzwe utuje nta kidashoboka byose birashoboka byose birashoboka reka twigerere ku ngingo yacu nyirizina y'ubutumwa bwafashwe nk'aho ari ubugumura igitsina gore cyangwa se abamama cyangwa se abakobwa ubu bwafashwe tariki ya mbere z'ukwa mbere umwaka w'2022 uravuga uti iyi ni inama y'umunsi ni inama y'umunsi ni inama y'umwaka ahubwo mbese natwitse natwitse harahiye kandi barabyubahirije bazabyubahiriza kandi bazayobora uyu mwaka nyamuneka ibintu byo kwahukana mubireke mwizirike ukuza abana banyu none abakobwa nase ngiye ngaruke ku bakobwa hari abantu benshi babyumvise nabi ngo abakobwa ngo urabagumuye nta mukobwa nagumuye ariko ndashaka kwibariza ababyeyi tujye tubona abana b'abakobwa bagenda bagatwara inda akaza akabyarira mu rugo uwa mbere akamubyarira mu rugo uwa kabiri akamubyarira mu rugo niba hari aba bana bababyara ku giti cyo babyara ku bagabo ikiza rero ubwo se umukobwa afashe ivarisi yakagenda akishyingira nk'umubyeyi byabigutwaye kikaba nakuviriye mu rugo agataguteje icyo kibazo cyo kuzana abo bana umwe babiri batatu bane batanu agiye se umugabo akamwanga yamwanga ahereye hehe ariko mbwira umuhungu uguteretse kuva ku itariki ya mbere ukwezi kukarangira amezi abiri amezi atatu amezi ane umwaka muryamana ubundi aho ngaho barimo urukundo rugamije iki hari aho muri buno butumwa wavuze uti bakobwa ni mu muhungu aguhamagaye ngo ngwino unsure genda n'ivarisi genda n'ivarisi uzinge umva nimba guhamagaye rimwe kabiri gatatu ukagenda akaguherekeza ngo ati kitaha iba utaha uzagenda uzinze uzingiye rimwe ugende wicare umubwire ati rero ibyo kwirirwa umpamagara ni ingendo za hato na hato zidateganyijwe nziye rimwe niho ruzingiye wizirike papi bagendere rimwe mureke kugwiza umurongo mu nzira wane umukobwa wishingiye nta kintu biba bitwaye rwose upfa kuba aho ugiye hari aderesi kuko abenshi birirwa no mu mageto ariko batagize gute batazi n'imva n'imvano y'abasore babatereta icyo gihe igihe namva n'imvano uziye zinga ugendere rimwe umwizirikeho uvuge ati ndaje none si wunkunda se tubane bitwaye iki aho guhora mu nzira guhamagara ngo ino izo tike murazipfushiriza icyo ubusa izo tike muziguremo shisha kibondo muyitereka hariya abana bazanywa hari gahunda ya leta bavuga ko mu ngo zibanye mu makimbirane zakagombye gutandukana mu rwego rwo kwirinda impfu za hato na hato zibaho hagati y'abashakanye
izi gahunda ya leta we ntuyemera aho kugira ngo bane mu matimbirane kwanza hano muri mu kazi ka Ruhango hari umugabo ejo bundi wishe umugore wamutemye n'umugabo arangije ari yakura bashyinguwe nabwo bashyinguwe vuba bashyinguriwe mu irimbi rimwe hari yakwase mu irimbi ryo kwa Siciliya niko Samson yatubwiye ne watubereyo noneho kugira ngo bigere ku rwego rwo kwicana uti bagore mwihambire nibihambira bagakurikiza inama zawe kuba vuze ngo nibazagutenguhe bizatumiza impfu ziyongera nubundi abicana babiba bigaragara abazicana baba bahari bagaragara ariko hari n'abahukana mu bidafite gahunda bidafite umurongo ukabona umuntu yazinze kandi aje akongera akagaruka yabonye nk'abaye reka nkubwire nugera ku rwego rwo kuba umugabo aca mu cyumba kimwe nawe ugaca mu kindi aho nakugira inama yo gufata mutwangushye urisubiriye ku nama zawe oya nago ndisubira kwizirika no kwihambira ni ibintu bibiri bitandukanye sibyo nimba umuntu mufitanye amakimbirane mu rwana mukatongana imbere y'abana bikagera kuri urwo rwego bwo kumva ko umwe azaca muri kiriya cyumba umwe agafata amategeko ye yihariye y'urugo umwe agafata gahunda ze n'undi agafata gahunda ze burya ibyo biba byapfuye biba byangiritse sibyo ariko rwose nimba nta kibazo ufite uvuga ati ukeka uti kanaka umugabo wanjye na kanaka bimeze gutya na gutya yizirike urajya hehe rega papi naho dufite two kwakanira turahukanira inzu ziciriritse ko zishize mu mujyi wa Kigali turahukanira he iwacu nimba hari umudamu gifite gahunda yo kwabukana agi wabo reka nkubwize ukuri uri mu buyobe yakwahukana agi umva ahubwo bajye bambuka imipaka bagende aho kugira ngo bahukane ariko uzi gusubira iwanyu ku musozi w'iwanyu uvukaho ngahe baze nasubiye mu Ruhango kunaraga nagisaba kirutiyo uravuga gusubira ku ivuko nkabona nepashatse kuzimya kamera hoya nagisaba kirutiyo gusubira ku ivuko aho bavuye babizi ngo washakanye na kanaka afazari wagenda ugafata geto yawe ukiba ukabaho mu buzima bwawe ariko udasubiyeyo k'abantu benshi baba muri geto bafata nkaho mu yindi shusho benshi bakabafata nk'indaya bamba barira baba muri geto ntago ari uko mbifashe ariko biravuga ni imico y'abaturarwanda ubusereka nkubwire iyo uri umukobwa ukagenda ugahiga ukishakira agahigo kawe ugati giteje ukaza ukagura inzu ukagura imodoka bakwitike bavuga ko cyaguhiriye ngo iyi cyaraguhiriye iyo bigenda bite iyo uri umukobwa ukagenda ugashaka ubuzima ukagaruka wifitiye amafaranga yawe ufite imodoka yawe benshi bavuga kuri indaya cyaguhiriye sibyo iyo mvugo murayigira cyane abasore waba uri umuhungu wati gitakuya rwose ugashaka ubuzima bwaguhira ati ni umujura ibyo rero ni ahantu twabihungira ese kundi kuba indaya ni iki ntabwo mbizi kuko sinabaye umuyobozi wazo bishobora kuba ari umwuga nako ni akazi wazi kandi katashoborwa na buri muntu wese gashoborwa nani n'ababishoboye papi raga nkubwire njyewe njya nkunda guca imanza sibyo nawe njya nkunda guca imanza nanone ahagarara ngo mbwire ngo wowe ngo gutya na ivi ngo bimeze gutya ngo urindaye amaze ndamutunze afite uko abayeho afite uko yitwara mu buzima bwe n'ubuzima bwe bireke abeho uko ari sibyo none azatera umuntu icyuma se kugira ngo abeho nyamara wiyemeje wajuje ego kabaye hoya n'abantu bareka kujya bacira abantu imanza kuko reka nkubwire cyane n'umugore utabana n'umugabo bivugireho abenshi usanga bamwita icyo atari sibyo bakakwita icyo utari ngo kuko utabana n'umugabo ese bundi ba bantu babana n'abagabo bo ntabwo bakora ubwo burayi ntabwo babukora ni nabo babukora cyane gaterwa na kamere ya muntu ukamika muntu ni n'umutima we ubikora bikore ku giti cye ufite uko ubayeho nanjye mfite uko mbayeho mfite ikizanunga nanjye mfite uko mbayeho nimba ubona iriya nzira ya panya ari yo izaguhira umva kuraje nyorosha
So, tugana ku musozo. Tugana ku musozo. Sakri abari bafashe abari bafashe buri abutumwa bwawe nko kugumura igitsina gore cyangwa se kugumura abakobwa cyangwa abamama. Nirihe jambo wabasubiza? Ni jambo rimwe. Ego. Ijambo nge nabasubiza no guhatiriza. Bakizirika bako. Oya ababifashe nko kugumura. Ababifashe nko kugumura ni ibitekerezo byawe. Bafite uko batekereza papi. Bafite nuko babona ibintu kandi abantu bose ntabwo tugomba kumva ibintu kimwe. Wowe ufite uko wabyumvise bifata uko wabyumvise bikujye mu mutwe ubimire gutyo. Nange ufite uko nabivuze nuko nabisobanuye uko mbibona. Gusa nyamuneka nimudohoke. Abagabo bacu turacyabakunze tubizirikeho tubihambireho urumva gupfa na kubona. Umukobwa bahamagaye ngo nsura umuhungu. Genda n'ibyawe byose. Kabiri kange bagusura rimwe kabiri gatatu cyumweru kigashira umwaka ukajya ukana mukoropera kana mutekere. Kuki utagendera rimwe? Oya ni bagendere rimwe. Namwe basore mutwakire nyamuneka. Mutwakire nituza nidukomanga. Numva ko manza du. Rangaza amarembo yinjira. So reka tubashimire mwese twabanye abatarakora subscribe nyamuneka ni mukande subscribe kuri BTN TV mujye mutera comment kugira ngo ibitekerezo byanyu tubishingireho muri abagaciro gakomeye cyane abari muri diaspora ku migabane itandukanye turabakunda cyane kandi tuboza ku mutima Shakira nzamusura muri party 2 kugira ngo atubwire kubijyanye n'ubuzima bwe nyamuneka hari ubutumwa wagenera bari badukurikiye cyangwa se hari ibyo ukora wakwamamaza ngo muri kano kamwanya tuhamamarizeho ayi anyway ubutumwa nabaha just abantu badukurikiye bamenye ko ndi umuntu ukoresha imbuga nkoranyambaga TikTok cyane ku bantu bashaka guseka mujye kuri TikTok yanjye Shakira 00026 uruhure umutima uruhure imbavu wisekere unezerwe kuko turi mu buzima abantu naga ari bose bahirwa no guseka abantu mujye museka nyamuneka kugira ngo kongere iminsi yo kubaho. Yes, reka tubashimire cyane ndashaka kugira ngo ubutaha tuzaganira ku bijyanye n'ubuzima bwe nyirizina tunaganire ku bijyanye no kuba kuri stati yipostinga ubwe nta kindi kintu wabona yabona yapostinze usibye kuba yipostinga ubwe tuzabigaruka usibye sha cyane baravuze ngo urikunda cyane nta n'umuntu wankunda nk'uko nikunda nge ndikunda nkongera nkikunda abankunda nyuma yaho nabamerekeza n'abaherekeza urukundo nikunda nk'igice cyawe ukunda kuri wowe igice ukunda kuri wowe ku mubiri wawe kitu kibiri ni iki byose birangana nge wese ndikunda sawa urakoze cyane sawa reka tubashimire cyane mukomeze mugire umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2022 ndacyari pinyirizina uwiteka akomeze guhira imirimo y'intoki zanyu.